Cyo wihangayika, nkuri iruhande. Wowe wamugaje mu bandi, ukemera ko nkuba iruhande, cyo humura disi, nkuri iruhande. Ikirezi cyanjye wuje uburanga, kibasumba wowe udasumbwa, bwiza bwanjye wowe udasa n'abanone bamazwe n'indoto nta ndoro bigirira. Karabo nateye ku mutima wanjye, kigira hino nkwihoreze, nkoze ku gahinda n'ayo marira, nkutuze mu mutima wanjye hudahogora, maze nkwivurira ku gahinda. Ese muhungu mwiza mbona ahangaha, njye nakubonye nibaza nimba ugira urukundo. Nibyo se ko kugira urukundo? Njye nagiye numva bambwira ngo witwa Rukundo. Nibyo koko witwa Rukundo? Shenge disi ni amaso arama. Urwo rukundo disi ndabona urugira. Yes, rero niho TV Vava baramufasha, bamutera imitomo, baramwemeza. Ibihe byiza, bashuti bakunzi ba Niho TV. Yes, uyu munsi turagarutse muri ya gahunda yo kugenda tuzamura impano z'abana bo mu cyaro, cyangwa se impano z'abana baba bakiri iyo ngiyo, baba batarazamuka ngo impano zabo zihishurwe. Yes, uyu munsi rero nk'uko mubibona, turi kumwe n'umwana w'umukobwa aha ngaha. Yes, turakwakiriye hano kuri Niho TV. Murakoze. Uragerageza kugira ngo wongere ijwi, abantu bagende bakumva neza. Amazina yawe witwa nde? Ya, urakoze. Amazina yanjye banyita Uwineza Chantal. Ko numva utyaye cyane? Ya, ntabwo birenze ariko. Uwineza Chantal, uri muntu ki muri sosiyete? Ndi umunyeshuri. Wiga mu mwaka wa kangahe? Senior four language. Wiga mu mwaka wa kane indimi n'ubuvanganzo? Yego. Muri sosiyete wumva ushoboye iki nk'umuntu wiga indimi? Ya, ikintu ngiye numva nshoboye kuba umusizi. Urasiga bagasigara basobanuza? Yego. So ugiye ngo uba ufite nk'igisizi wanditse, bavuga igisizi? Bavuga igisigo. Yes, waba ufite igisigo waba waranditseho ubwawe? Yego. Cyangwa wapane gusubira mu cy'abandi? Ntabwo cyabura. Okay. Ushaka ko nyitangira nkavuga? Siga nsigare nsobanuza. Cyo wihangayika, nkuri iruhande. Wowe wamugaje mu bandi, ukemera ko nkuba iruhande, cyo humura disi, nkuri iruhande. Ikirezi cyanjye wuje uburanga, kibasumba wowe udasumbwa, bwiza bwanjye wowe udasa n'abanone bamazwe n'indoto nta ndoro bigirira. Karabo nateye ku mutima wanjye, kigira hino nkwihoreze, nkoze ku gahinda n'ayo marira, nkutuze mu mutima wanjye hudahogora, maze nkwivurira ku gahinda. Ya. Icyo ni icyawe. Yes guys, nk'uko mubizi, hano kuri Niho TV tugenda tubazanira abantu benshi bagiye bafite impano zigiye zitandukanye. Yes, uyu ni umusizi, murabyumva neza. Urasiga? Yego. Okay, icyo ni igisigo wanditse. Okay, ugiye gusiga cyangwa se ugiye kuvuga igisigo uvuga kuri njyewe twumve. Ese muhungu mwiza mbona ahangaha, njye nakubonye nibaza nimba ugira urukundo. Nibyo se ko kugira urukundo? Njye nagiye numva bambwira ngo witwa Rukundo. Nibyo koko witwa Rukundo? Shenge disi ni amaso arama. Urwo rukundo disi ndabona urugira. Yes, rero niho TV Vava baramufasha, bamutera imitomo, baramwemeza. Mu gihe urimo utegura ibisigo byawe, ni izihe mbogamizi uhura nazo? Ya, imbogamizi mpura nazo za mbere ni uko mba nadafite ubumenyi bwinshi ku bisigo, no kubura ibikoresho muri mbega buriya urebye. Abantu mutegura ibisigo cyangwa se abasizi, ni ibihe bikoresho mukenera? Igikoresho cya mbere ukenera nyine kuba ufite Ikinyarwanda, ugakenera yenda nk'igitabo cy'ureberamo amagambo akomeye, ubwo bavuga imvugo ijimije. Ukenera ibitabo bigiye birimo imvugo zigiye zijimije. Mu Rwanda tugiye dufite ba Rumaga ndetse n'Intore Masamba n'abandi. Wowe ubona ari nde role model wawe? Role model wanjye wa mbere bamwita Junior Rumaga. Junior Rumaga muhuye n'igiki wamusaba? Ikintu cya mbere namusaba ko yanzamurira impano, akanyigisha no kuvuga neza mu njyana ye. Okay. Wasize cyangwa se wavuze igisigo cyawe bwite, unavuga n'ikindi gisigo aho baduteye twose, natwe twabyumvise, twabyumviye kure. Gira igisigo noneho siga ubwira abakurikira Niho TV. Fura z'iwacu, bakunzi ba Niho TV, ese muraho? Fura z'iwacu rwa Gasabo, bataramye dutaramana nkabikunda, shenge disi nkundi iyo munkurikiye. Cyo nimuhindukire mundebe mu maso, maze munize ayo matwi munyumve, nibiba byiza mbavura ako gahinda. Ndabavura agahinda amatera umunezero. Ndabizi neza Niho TV murayikunda, kuko ariyo ibataramira mukabikunda. Guys, murabyumva, ni umwana w'umukobwa, ni umusizi, arasiga ewana abakunzi bano mugasigara musobanuza. Ni iki usaba abantu bafite aho bari mu bijyanye mu busizi n'ubusizi, abantu bafite aho bageze, nicyo basaba? Ya, ikintu cya mbere ngewe numva nabasaba ko bamfasha nkazamura impano yanjye. Wumva ukeneye ubufasha ryari? Nanone ahangaha sayizi ndimo mvuga ari ibishoboka ngiye banzamura. Wavuze ko harya ni uwuhe muntu wavuze kuvuga ko ari we ukeneye? Junior Rumaga. Ese habonetse undi utari Junior Rumaga, we ntabwo agufasha ngo bikunde? Uwo ari we wese ushobora kunzamura impano yamfasha bigakunda. Ese bibasaba igihe kingana iki kugira ngo mwitoze ayo majwi yo kuba ukuma agahita yumva koko kuri umusizi? Ya, urebye nyine ahanini ushobora gusanga ari nk'impano uvukana, ya nyine wajya uvuga nawe ukabyumva neza kuri uwo musizi. Wavuze ko imbogamizi muhura nazo ari iz'ibikoresho. Hanyuma y'igitabo, ni iki kindi mukenera? Dukenera n'abantu badufasha nyine mu kuvuga, like nkawe, ukuntu nk'ubu ngubu urimo uramfasha, nkawe turabakeneye. Ese ku muntu wageze hano kuri Niho TV, urimo ukurikira ikiganiro, akaba afite ububasha bwo kugufasha ariko akagenda atagufashije, we n'icyo wamubwira? Inshuti yanjye, wowe uri hano kuri Niho TV ukaba ufite ububasha bwo kumfasha ukagenda utamfashije, ikintu nshobora kukubwira, come back, mbabarira ugaruke umfashe pe, kuko nkeneye ubufasha bwawe. Ongera usubiremo igisigo kindi waba warateguye cyawe bwite, apana gusubiramo iby'abandi. Igisigo cyanjye bwite numva naba narateguye, sha ntabwo ndagifata neza mu mutwe. Okay. Subiramo icy'abandi. Icy'abandi se? Mimbye se ahubwo? Biranashoboka ko ukiri kuri set cyangwa se kuri set ushobora kuba wahimba igisigo ako kanya. Yego. Gerageza. Afura z'iwacu rwa Gasabo, muneze amatwi, icyo nimwigira hino mbataramire, mwicare iruhande rwanjye maze mbabwire uriya mubyeyi nyamubyeyi.